ndagusuje kandi ngo hayi kaze wowe ukurikirana ibiganiro bigiye bitandukanye cyangwa se gahunda zitandukanye za Blessed Hope aka kanya nakuzaniye ikiganiro roho nziza mu mubiri muzima ni ikiganiro ugiye kujya ugezweho nanjye akisa uwineza ariko nzangerageza ku buryo nzanganira n'abantu batandukanye bazajya badufasha kugira ngo ikiganiro cyacu kibashe kumvikana kandi kidufashe twese uyu munsi rero ntago ndi njyenyine nazanye n'umushyitsi cyangwa se umutumirwa wacu amazina ye ni Muzora Fiera kandi araza kubibwira nawe mu kanya turamwakira turatangira rero ku buryo twakwitungira amagara mazima muraza kumva byinshi byiwe ndabizi ko ari buze kudufasha kuko ni coach cyangwa se umutoza wa lifestyle cyangwa se muri ubwo buryo twakwitungira amagara mazima reka tumwakire urakoze kunyakira muri Blessed Hope message yego nishimiye kubana namwe nibyo gikundira kuvuga ku byo kwitungira amagara mazima kugira ngo abantu benshi babimenye nkuko akisa yarabivuze nitwa Muzora Fiera ubundi ndi umufarmasien cyangwa umuhanga mu by'imiti ariko nkaba n'umwarimu wa kaminuza kandi icyatumye bantumira ko mbyumva no kugira ngo tuvuge ku buryo bwo kwitungira amagara mazima ibyo bita lifestyle to health hari ukuntu umuntu yarakwiye kubaho maze indwara zikamuhunga hari n'ukundi tubaho ugasanga indwara zikunda kutwibasira niyo mpamvu rero itorero tubamo ryahawe ubutumwa bwo kwitungira amagara mazima ni ubutumwa bwavuye ku mana ikigaragaza ko bwavuye ku mana nuko ibintu byeretswe umujakazi w'Imana mu 1833 abahanga batangiye kugenda bivumbura nyuma y'imyaka ya za 70 1970 urumva ni ibintu siyasi yaje kwemeza ariko twaramaze kubihishurirwa mbere y'igihe niyo mpamvu usanga abantu babikoresheje bakira ngira ngo tuzabone igihe cyo kuba batanga ubuhamya ukuntu Imana ishobora gukiza umuntu warurwaye indwara twize mu mashuri ko zidakira mu mashuri ngira ngo namwe murabizi twize ko diabete idakira twize ko umuvuduko w'amaraso ukabije udakira ariyo hypertension indwara nyinshi twize ko zidakira ariko byagaragaye ko ubwo buryo Imana yatanze iyo bukoreshejwe umuntu akira ubwo buryo rero icyo twakwita imiti 12 ngira ngo uyu munsi wenda reka tuvuge ku miti 6 ibanza wenda ubutatu uzabashe kuvuga kuri 6 ikurikiyeho ariko iyo miti yose yihuye nibwo ikiza wa muntu agakira akaba muzima cyangwa akaba umuntu akagira amagara mazima yo kwirinda indwara no kuvuga ubwirinzi bw'umubiri bwe bukaba hejuru cyane umuti wa mbere abantu wenda kugira ngo bawumve neza ni umuti witwa guhitamo burya ni umuti guhitamo gusanzwe ushobora guhitamo kunywa inzoga n'urugero yego undi agahitamo kutayinywa ushobora guhitamo kunywa ibiyobyabwenge undi agahitamo kutabinywa urumva guhitamo rero ingufu zo guhitamo niwo muti wa mbere hari exercice tuguha ku buryo uzana umukaya maso yitwa no oya maso yitwa oya ukajya uvuga uti iki kintu umutima uragishaka ariko nge ntacyo nkora ntacyo ndya kubera kica amagara umuntu ntagira amagara mazima icyo kintu rero nicyo kintu gishyirwamo imbaraga cyane iyo cyamaze gukunda ndaguhita muti iyi nzira ngiye kwicamo yo kwitungira amagara mazima cyangwa inzira ruhije ndayihoreye cyangwa ndananiwe rimwe ngahita mbihagarika guhitamo rero niho ruzingiye twabyita ngo niho herekana abo tuzababo ejo unashobora guhitamo kutaza mu kiganiro cyane byose ni uguhitamo no guhitamo kudahitamo kuvuga ngo sindi buhitemo nabwo buhisemo urumva rero ibintu byose bishingiye mu guhitamo yego rero umuti wa kabiri w'ingenzi cyane abantu benshi barawuzi ni umuti twita imyitozo ngororamubiri burya Imana ikire mu muntu muri Edeni umuntu yaramubwiye ngo hinga muri ino ngobyi kandi uyirinde ni ukuvuga wikwicara hamwe nubwo imbuto zo kurya zihari ariko hinga ni ukuvuga koresha umubiri wawe rinda ni ukuvuga urazenguruka ureba ko ibintu byose bimeze neza mbega imyitozo ngororamubiri ni ikintu Imana yaremanye umuntu
kandi byagaragaye ko ubushakashatsi bwinshi bwerekanye ko umyitozo ngororamubiri ari kimwe mu by'ingenzi bigabanya indwara cyane cyane amasukari y'umurengera aba ari mu maraso icyo gihe umubiri ukayatwika ukayakoresha ibinure bigakoreshwa imitsi ijyana amaraso ikarushaho kwaguka ikindi gikomeye cyane wenda abantu badakunze kumenya ni kwa kundi ukora imyitozo ibyuya bigasohoka bisohoka n'imyanda bigabanya bwa bushyuhe bwari mu mubiri ugasanga mu mubiri hameze neza ariko nagira ikibazo aho ngaho wenda n'undi wese yakwibaza ubundi akenshi tumenyereye ko cyangwa se abantu bamwe bazi ko imyitozo nyine ubwo ngororamubiri ari yayinde abantu tubona bagiye kuri stade bakagira imyitozo bakora cyangwa se bagiye mu muhanda bakiruka ntago nahita numva kano kanya ngo ese ko Imana yababwiye ngo bakorere iyo ngo bya Eden cyangwa se bayihingire ahari se no muri uko guhinga ni gute bihura n'imyitozo urakoze cyane icyo kibazo abantu benshi bakunda kukibaza bakibaza ese imirimo y'amaboko yose ni imyitozo ngororamubiri icyo kibazo kijya kibazwa cyane mu byukuri imyitozo ngororamubiri yose ikoresha umubiri nyine ingufu z'umubiri ariko imirimo y'amaboko yose ntago ariyo twita imyitozo ngororamubiri ndabisobanura ni ikibazo njya mbaza n'abanyeshuri no kuvuga hari ibyo bita physical activity na physical exercise ni ibintu bibiri bitandukanye no kuvuga umwitozo ngororamubiri cyangwa physical exercise ni ikintu upangira ni ikintu gihoraho ni ikintu gifite uburyo gikorwa gifite igihe gikorerwamo ni na etape cyangwa ibyiciro ugikoreramo no kuvuga imyitozo ngororamubiri ugomba kwikora uvuga uti ndi mu myitozo ngororamubiri n'ubwonko bwawe ukabubwira ko uri mu myitozo ngororamubiri gusa physical activity cyangwa iyo mirimo isaba imbaraga ni myiza ku mubiri kurusha mirimo twirirwa twicaye imbere ya computer wa umurimo utuma wirirwa wicaye hamwe no kuvuga bya bintu uba wariye biba bikeneye gukora umubiri uburi cyo ubikoresha kubera wicaye hamwe bigatangira kubikwa n'umubiri ugasanga umuntu azanye ibiro bitari ngombwa ariko ikintu ushaka kuvuga ku myitozo ngororamubiri abantu benshi batazi nuko igihe ukoze imyitozo ngororamubiri ubwonko bukora imisemburo ya endorphine n'imisemburo y'ibyishimo iyo misemburo y'ibyishimo kwizamuka niko n'umubiri ukora abasirikare benshi barinda umubiri no kuvuga endorphine iyo zibaye nke nibwo turwaragurika no kuvuga endorphine zigabanywa cyane cyane no guhangayika kudakora siporo burya gukora siporo ni nko kunywa ikiyobyabwenge kubera kujya ngo umva endorphine wenda akamaro kayo uzasitare wenda warasitaye wahise wumva ubabaye yego uwo mwanya hacamo akanya gato aha ka kanya gacamo na endorphine ni nk'ikinya endorphine ziba zigikora zirwanya bwa bubabare urumva ni nk'icyo byabwenge cy'umwimerere umubiri ukora kugira ngo twishime tugire ubuzima buzira umuze turabivuga muri make utawenda tuzabijyamo neza umuti wa gatatu ni liquids cyangwa amazi mvuga iyo uvuze liquids uvuga ibinyobwa ariko iyo mvuze amazi bamvuze nk'umwami w'ibinyobwa kubera iki hari abantu njya mbwira nti amazi ukwiye kunywa ni ibiro byawe ugabanyije 30 niba ufite ibiro 60 ubwo ni litiro zingahe litiro ebyiri umunsi wose icyo gihe ni igihe utakoze ya myitozo ngororamubiri kuko iyo uyikoze ubira ibyuya ukayongera iyo hashyushye cyane ubira ibyuya ukayongera ya mazi none rero ni ukuvuga fata ibiro byawe ugabanye 30 urahita umenya amazi ugomba kunywa ku munsi amazi utanywa uri kurya kuko iyo uyanyweye uri kurya ari bubangamire igogora kuki wavagiye nzajya mu cyayi amazi ntajya njyamo sinywa amazi kuva nabaho nzajya ukubwira yuko nicyo cyayi afata kiba kirimo amazi kiba cyatekeshejwe amazi hari n'uzakubwira inzoga nubwo inzoga ikwica ariko hari n'uzakubwira ati jyewe agahiye niyo mazi yanjye ubwo rero nicyo nababwiraga niba niyo wanywa ji umutobe ni ukuvuga wa mutobe urimo iki urimo amasukari nyamasukari akeneye kugogorwa nayo
uri kumva kuva mu kanwa harimo za miraze mu mugifari yindi misemburo hose ayo icyo cyayi cyangwa iyo fanta cyangwa iyo ji bigomba kugogorwa kandi bikongera energy bikongera karori bikongera ibyo twakwita ibivumbikisho n'ukuvuga bishobora kongera isukari mu maraso bishobora kongera ibiro ibyo byose amazi ntabwo abikora ahubwo niba unywe ikintu kirimo isukari ongera ya amazi wanywaka kuko ya sukari isaba ibyo bita metabolism cyangwa guhindurwa mu mubiri nabyo byihariye ukuvuga ongera amazi kugira ngo woroshye ya metabolism ya ya amazi ukuvuga rero amazi nta cyasimbura niyatuma amaraso abasha kujyana ibyo turya cyangwa imiti twanyweye ibintu biri mu mubiri kugira ngo bigere aho bigomba kujya moyen de transport cyangwa uburyo bwo kugerayo na amazi akarima ngingo kose kumubiri no kuvuga cell cyangwa cellule gakenera amazi kugira ngo gakore ibyo gagomba gukora cyane ubwonko reba ubwonko 85% na amazi amaraso 83% na amazi bega no kuvuga namagufa amagufa uravuga ngo arumye buriya 25% harimo amazi ni ukuvuga uko tubona duhagaze gutya 70% turi amazi rero tugomba kunywa amazi meza ahagije kuko umubiri uyakeneye cyane amazi ni ubuzima ngo tuvuze amazi banywa ariko amazi avura noneho n'indwara inyuma kurya tukoga kurya tujya muri piscine tukoga kurya twisukaho amazi nibyo bita hydrotherapy cyangwa hidroterapi no kuvuga uburyo bwo kwivura ukoresheje amazi amazi rero imana yatanze yarizi imiti irimo gira ngo uzabyumva abantu benshi bakize imigongo rubaga impande kubera amazi nta miti yamwe bivuze ko amazi kuyakoresha ha mu buryo bw'imbere cyangwa se n'ubw'inyuma byose ni ingenzi ni umuti njya mbivuga mu ijambo rimwe amazi ni umuti w'ingenzi cyane ngira urya ibiryo bitanywa amazi wagira ibyo bita kwituma impatwe kandi kwituma impatwe ni ibintu biteza indwara nyinshi kumumara ni nazira bita kanseri kwa kundi ibiryo bidutindamo bihinduka imyanda bwa burozi bukaba ari bwo bugenda butwica budutera indwara zitandukanye zidakira nsinzi niba navuga umuti wa kane nta kibazo twakomeza ku muti wa kane kuko ntekereza ko tuzagira umwanya uhagije wo kubyizamo noneho tukacukumbura uyu muti umuti wa kane urashekeje kandi urakomeye ibidukikije uri ibidukikije harimo imiti itandukanye burya mu itaka ibumba ushobora kunywa ibumba gutya wariraje mu mazi mu gitondo ukarinywa rikaguha imyunyu ngugu umubiri wose ukeneye buriya izuba gutya gusohoka mu gitondo saa mbiri n'igice saa tatu ukota izuba iminota 15-20 imirasire y'izuba igeze ku ruhu uruhu harimo ibintu bita cholesterol mu ruhu ruragenda rugakora ya vitamine D vitamine D ikorerwa mu mwijima ndetse ikarangira gukorwa mu mpyiko iyo vitamine D rero yamaze gukorwa ni ingenzi cyane kuko ituma amagufa yacu akomera ibigenzi te ikorana n'ikintu n'imyunyu ngugu yitwa calcium no kuvuga calcium turya kugira ngo zice mu nkuta z'amara zigere mu maraso bisaba vitamine D tutafite vitamine D twabona calcium 15% byonyine no kuvuga ariko akundi dufite calcium dufite vitamine D twikuriye mu zuba kuko muri Afrika burya ntago dukenera inyunganiramirire za vitamine D yayo calcium ikabasha kwinjira yamara kugira mu mubiri ikanayifasha gufata ku magufa kuko kugira ngo ifate ku magufa akomere calcium nuko tuba dufite iriya vitamine D ihagije ni ukuvuga rero abamama reka ne kuvuga abamama gusa ariko njya mbona aribo bakunda kuvunika abamama bakuru ni ukuvuga amagufa agenda yoroha avunika ku busa ahongoka ibyo bita osteoporosis cyangwa osteoporose mu gifaransa ugasanga amagufa agenda yoroha rero birasaba ko bibanda ku bidukikije bakanywa nk'iryo bumba rikomeza
amagufa rikomeza ribongera imyunyu ngugu bakotaka kwazuba barakora ya myitozo twavuze wenda hari ikintu ntavuze iyo mbivuze bitabyibuka nuko na ya sport ituma karisumira ushaka gufata ku magufa niyo mpamvu zasanga abantu bakora imyitozo ngwa mubiri bafite nk'ibiro utabakeke kubera amagufa yabo aba yarakomeye ni ukuvuga kwa kundi dukora imyitozo ya karisumira ushaka gufata ku magufa uko turushaho wenda tuzabigeraho ahubwo turushaho kurya ibintu birimo aside ni ukuvuga bikomoka ku nyamaswa niko karisumira ushaka kugabanuka kubera umubiri ukoresha ya karisumi kugira ngo ugabanye ya aside iri mu maraso iri mu mubiri sinzi niba twakomeza ku muti wa gatanu ntacyo twakomeza ariko mbere yuko dukomezaho gato ese wenda hari umuntu ushobora guhita yibaza iryo bumba ubundi njyewe nshobora kuba narabonye nk'ibumba ry'amoko abiri hari ibumba ry'icyatsi hari n'ibumba ritukura yose yakoreshwa mu gutanga ubufasha ku mubiri icyo kintu ni cyiza ubundi gukoresha ibitaka cyangwa ibumba n'ibindi ntago ari ibumba gusa n'ibitaka byose burya no gukandagira mu byondo nabwo uri kwivura no kuvuga hari ibyo narimvuze n'ibyo kunywa ariko n'inyuma rirakora external use no kuvuga ibumba dukoresha imbere turimo kujya ngo tubone ya myunyu ngugu kandi tukanarikoresha inyuma turyomeka nk'ahantu harwaye hashobora kuba ari mu mugongo hashobora kuba ari ahantu hatandukanye iryo bumba rirakoreshwa rero ibumba ry'icyatsi ni ryo tunywa ni ukuvuga ufata akayiko ugakoroga mu kirahure ukabika ahantu mu gitondo ukazanywa bya bindi waraje waraje mu kirahure ntabwo ushobora gukora gutya ngo uhitumwa urumva urareka bimare amasaha byibura atandatu noneho nyuma y'amasaha atandatu ushobora noneho ya myunyu ngugu yabashije kuza mu mazi yavuye muri bya byondo iza muri ya mazi ukabasha kunywa wa muti icyitonderwa ni ukwitonda ku bantu bafite ikibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso kubera ko ntibemerewe kurenza gatatu mu cyumweru banywa ibumba kubera ko byongera ibyo bita volume cyangwa ubwinshi bw'amaraso iyo rero amaraso yiyongereye cyane ni nabwo na kwa kundi usanga tension yazamutse abantu rero bafite umuvuduko ukabije w'amaraso mu kunywa ibumba bazitonde cyane ariko ibumba risanzwe ryose inyuma aho rirakoreshwa ushobora gukoresha iby'umutuku ushobora gukoresha ushobora no gukandagira mu byondo buryo ugiye nko ku mazi ujye ukuramo inkweto ukandagire muri wa musenyi uba uri kwivura geotherapy ni ugukoresha ibyo bitaka ibyo ubwo rero tuvuga ibidukikije tuvugamo n'umwuka ariko tuzagira igihe cyawo cyo kuvugaho kuko umwuka nawo ubwawo ni umuti kuko umwuka nawo ni ibidukikije reka rero tujye ku muti wa gatanu ariwo kwiringira Imana cyangwa belief ni ukuvuga kwiringira kwiringira wenda mwiruka ko nageze kubabwira umusemburo w'ibyishimo witwa endorphin ariko iyo kuri iyi si urabona nta kuntu wahunga ibibazo wabishaka utabishaka uzahangayika ushaka amafaranga yo gutunga umuryango wawe uzagira ibibazo ku kazi ahantu hose uzahura n'ibintu byatuma uhangayika ukagira ibyo bita stress ariko iyo wiringiye ufite wenda reka tore kuvuga ko uzi Imana hari n'abantu batazi Imana ariko bakagira ikintu biringira wenda ni hari nk'abasenga ibigirwamana ariko cyagiye afite ikibazo akumva cyakigirwamana cyamutabara icyo gihe nabwo ni umuti ubwabyo ariko noneho iyo wiringira Imana uzi ko ishoboye byose noneho ni umuti uwo noneho wuzuye kubera ko bya bibazo byaba ufite bya bibazo byari kugutesha umutwe byose ufite ugufasha kubyikorera n'ubushakashatsi bwakozwe hari abasaza bo muri Isirayeli b'abahinzi bafashemo imibare ingana bareba abizera Imana kuko burya tuvuga ngo Isirayeli niho haturutse idini ry'abakristo ariko mu by'ukuri bose ntabwo baba ari abakristo noneho abiringira Imana n'abatiringira Imana basanga babandi biringira Imana bararambye cyane hafi inshuro ebyiri ku ijana kurusha babandi batiringira Imana kubera icyo gihe yari ahangayitse afite uwamufashije kwikorera bya bibazo ni ukuvuga cyagiye duhangayitse cyagiye dufite ubwoba cyagiye dufite stress aho kujya ngo ya misemburo twise endorphine oxytocin imisemburo y'ibyishimo yiyongere hiyongera imisemburo ya stress ibyo bita cortisol na adrenaline noneho abasirikare barinda umubiri bakarushaho kugwabira
ibibazo byinshi bikarushaho kugwira umubiri kubera iki kubera duhangayitse uhangayika kuki kandi ufite imana kudafite imana ni ikibazo gikomeye ariko ku muntu ufite imana ubundi muri bibiliya wenda abantu bose ntibemera bibiliya ariko muri bihanditse ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhu Mateo 11:28 no kuvuga ngo nta mpamvu yo kugumya kwikorera bya bibazo kandi ufite ukuruhura bya bibazo biri butuma urwara ibibazo biri butuma ujya mu bibazo ariko kwiringira ni umuti kandi ukomeye wenda umunsi uzabaza abo twafashije bagakira simvuga umuntu ukiri ku isi wenda ntiwavuga ngo yarakize ariko bakamererwa neza abo bantu nibaguha ubuhamya nibwo uzamenya iyi miti kuri ikomeye nk'ubu turi kubivuga umuntu ashaka kuba yumva ari ibintu bitatewe biri mu magambo kumva nyine byabaye ariko noneho uwo byabaye akubwiye ati nari imeze gutya ubumeze gutya nibwo wavuga uti imana uratangaje kwa kunavuga ngo muze dukize indwara oya ntago ari buriya buryo bwo gukiza indwara aho guhara uburyo imana yatanze gukiza indwara umuntu akaba muzima koko umuti tugiye gusorezaho tugiye gusubikiraho kuko tuzakomeza indi tandatu ni umuti witwa temperance simvuze kwirinda kuko yemvuze kwirinda mbangabanyije ingufu z'uwo muti ntabwo ari ukwirinda gusa mu kinyarwanda aho kuvuga temperance abantu bavuga kwirinda ariko kwirinda ukumva ikintu kitwa avoidance ariko noneho muri temperance harimo avoidance na moderation no kuvuga harimo kwirinda ibyangiza umubiri no gukoresha neza ibugirira neza njye numva hari n'abavuga ko ari ubuzima mbonera ubundi bayita vie équilibrée sibyo cyangwa balanced life no kuvuga uburyo bwo kubaho nyabwo ni ubundi niyo temperance no kuvuga niba tuvuga tuti inzoga ni mbi zirinde itabi ni ribi rigendere kure ikawa ni mbi yica umubiri tukavuga ibyo bintu byose tubikurikiranya ngo ni bibi wowe ntabwo kuvuga ngo ni bibi ntabwo bihagije ni ukuvuga none na bya bindi byiza tuvuga ngo siporo ni nziza kurya ibingibi by'ibimera ni byiza kunywa amazi ni byiza none iyo warengeje urugero bibi ikibazo kora siporo urenze urugero ejo ntuzabyuka ubundi urwara umugongo ubundi urwara ibice bindi bito kandi wagiye gukora siporo ushaka kugira umubiri mu bara mu ngingo kuna babikunanire n'ibindi nk'ibyo twavuze ku izuba ari ryiza ya aho gufata ya minota 20 twavuze wiriwe kuzuba cyane cyane nk'abantu bafite uwenda uruhu rwera usanga rwaye kanseri y'uruhu kandi izuba ryiza rikeya byari kumuvura umwe yamazi turakubwiye tuti nywa litiro ebyiri n'urugero nukora siporo umwe sheshatu wowe ukagenda wenda kuko siporo harugimena ituma utakaza amazi menshi ariko nta na siporo wakoze nta n'icyo wakoze ukanywa nka litiro zirindwi umunani ikiba ni iki hari ibyo bita electrolyte cyangwa concentration y'imyunyungugu mu maraso icyo gihe urugero ryagombye kubaho rurangirika ni ukuvuga niba wari ukeneye sodium ya sodium iva mu munyu urabona tujya tuva sodium yabaye nyinshi itera yongera ibyago byo kugira ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso ukabije ariko none ya sodium nayo ifite akamaro ni ukuvuga niba nkeya hari ibibazo umutima ugira hari ibibazo ubwonko bushobora kugira ni ukuvuga rero y'amazi nayo afite urugero rwayo aho kugira ngo za electrolyte zangirike concentration yazo ibe yakwangirika ibintu byose byiza ntabwo ari ngombwa kubikoresha mu rugero rutari urwabyo niba tuvuga tuta amavuta ni mabi amavuta aba mabi iyo ukoresheje menshi umubiri ukeneye ibinure ukeneye ibinure ku rugero ruto ariko usanga dukoresha urugero rurerure runini cyane rw'ibinure bitari bikenewe ugasanga turwaye za ndwara zijyanye n'urwungano nyamaraso kubera iki twakoresheje bya binure mu rugero rutari urwabyo nubwo byari bikenewe mu rugero ruto ni ukuvuga rero temperance ni ukuvuga ni uburyo bwo kubaho ntabwo ari ukuvuga ngo ntugakore iki ujye ukore iyo bibaye gutyo biba umutwaro ahubwo ni ukwishimira
kubaho bwa buzima utuma ugira amagara maze iki sinzajya nkirya wishimye iki nzajya nkirya unezerewe no mu kuvuga hari ibyo ugomba kuvuga hari ibyo utagomba kuvuga mu kintu cyose gikore mu rugero ikibi kirinde ariko na cyakindi cyiza gikore mu rugero ubwo nibwo buryo bita nibyo twakwita temperance mu kinyarwanda navuze ngo kwirinda naba ngabanyije inyito kiragutse kurusha kwirinda kuko ni uburyo tubaho ubundi biri yavuga ngo mu byo mukora byose murya cyangwa mu cyo mukora cyose mu gikore guhimbaza Imana no kuvuga tuvuga turya tunywa ikintu cyose dukora kibe gihesha Imana icyubahiro ya reka ngushimire rero ndizera ko twanyizwe pe kandi turungutse ntabwo rero ari ibita bigarukira hangaha ahubwo tuzakomeza ntekereza ko nitwongera kubatumira kugira ngo mutekezeho n'intambwe zisigaye mutazigera mudutenguha kandi abazagira ibibazo dufite umwanya wo kuganira rwose kuri channel yacu ujya muri comment ukaba watwandikira ibyo wifuza ko twavugaho cyangwa se ibibazo wagize mu biganiro byatambutse tukaba twagufasha hamwe rero no kwizera Imana ndumva bizakunda kandi bizagenda neza reka nkwifurize kujya ukomeza kwitungira amagara mazima kandi wibuke ko roho nziza itura mu mubiri muzima umenye ko umubiri wawe ari urusengero rwa mwuka wera uwiteho kandi ukoreshe ndumva rero twasoreza aha ngaha kandi murakoze kuba mwitabiriye ubundi Imana ikomeze kubaha umugisha